Kiriya kintu uri kuvuga? Impeta yanjye ni nziza. Ntabwo uzarongorwa, uzarutwa abagabo bandi, uri umuhomureka. Chérie, look at this. Look at it. Se ko ufite ishyari ariko? Kuva wanere ivi ntabwo uravuga ikintu na kimwe, cyangwa impeta urabona ihenze cyane watinya kuyivugaho. Hawe n'umugabo wawe batinya amafaranga. Ubibona ari amamiliyoni. Oh my God. Ako sawa. Oh my God. Ubu nta kintu ndi bwongeye kwikorera. Ese nkunze ko mbona n'ubundi nyuma y'uko watera ivi ntacyahindutse? Ushaka ko mera amahembe? Ukomeje gushinga ku mugabo wanjye ndi wahisemo umwe ukagendera mu nzira imwe. Ufite ishyari. Amwihorere. Ewe ngiye kuba umugore w'umukire. Aho ubonye ukuntu Sam ari umukire? Barakwirwa mu guhanira ubuntu bwawe na Morgan. Ngo uyu yaciye aha, ngo uyu yaciye. Chérie, Sam aba aryamye hejuru, mba ndyamye hejuru, akamanuka akajya kunzanira breakfast mu cyumba hejuru. Warahabonye ariko? Bijya mu buryo icyifuzo cyacu numva ko igenda gisubizwa, ahubwo wikwiriye gukora ibishoboka byose bagakora uko ibintu bikarangira. Ibyo gukora ubukwe by'urumva n'ubundi turi kubigeraho, ariko ikibazo iryo deni nyine ryo muri banki biragenda bite? Iryo deni kandi ko ritamworoheye nawe byamutesheje umutwe. None Imbago ni akandare. Nuko sinzi niba ibyo ndi kubwira ibyo nakari nkubwira, ariko ibyinshi uzagenda ubyisobanurira. It's fine. Anyway, hari ugira imyenda cyangwa bizasaba no kukugurira n'imyenda. Okay, mfite umurenge ugomba kuza, urabizi ko ngenda mushiki w'umugabo wawe agomba kuba uhari. Ibyo ni nk'itegeko. Ariko ndagutumiye. Ndagutumiye. Reka tugomba kubaka umubano mwiza. Sibyo se? Sibyo washakaga? Siko ndeba nka televiziyo. Niki, iminsi 140. Hari umujura wafashe? Iyo migani yanyu y'abakecuru. Iminsi 140. Umujura ari heza. Hari uwo wafashe? Nawe ntakundi. Uwo uri inyangabirama. Ndigutumira mu bukwe nakubera umwana mwiza kugira uzaze mu murenge wanjye uze twishimire ibyiza twagezeho. Nyine uze wishimire ko mbonye n'undi mugabo. Wabona wenda nari ndi n'uwawe kubera ko nka pampaza, ariko nyine ni ukwihangana uzaza. Kimwe mu bene mwe. Kandi aho ngaho naho twakuraho igihombo gikomeye cyane. Nyine ndemera nkamubabaza kandi biroroshye ko namubwira ati ndi muri ino misiyo ni ariko n'uwa muntu ushobora kuba kuntu akamutesha umutwe nako ashobora kugira ngo yakumva birambiwe akahita bidobya byose kugira ngo bive mu nzira birangire agire. None reka nkorohere nk'umuhungu wanjye nk'umwana wanjye, sibyo? Bikurikirane ubishyire mu gaciro nk'uko nanjye nagashyiramo. Nihabaho twakunguka twunguke, nihabaho twahomba duhombe, sibyo? Reka nkwizere, ariko ntukajye ugenda uzunguza urutwe aho ugira umunsi mwiza. Oya, ariko ntabwo uba ukwiriye ugenda babaye ntabwo uba ukwiriye kugenda uburakaye bigeze aho ngaho, ariko nanjye ufunze ndi aha ngaha ntabwo ndakomeye. Urumva rero kugira ngo n'akazi gakomeze kaguke, nabyo birafasha. Hari ibyo njya mpomba pe, singiye kubesha, hari ibyo njya mpomba kubera iri single. Ntabwo bizera nyine abantu ari single ngo baguhe akazi ku mafaranga menshi, niko nabivuga. Ese ubwo nugiye gushaka umugore kubera pressure wenda y'ibyo bintu abantu baguserereza, cyangwa ko ushaka we nawe umugabo udatekereje ku mukobwa wo gushakana nawe? Nyambo, gusa ahubwo nagira nkubaze kugira rero nimba koko aramutse akennye wamugumana, cyo nanjye nabikora. Nimba isa kubwira ko rero ufite ibyo nibyo ukatugaza reaction z'uko nta kintu mwavugana kuri arya bari kuri kunyuzamo. Ikindi iyo banki wenda nimba inari nawe niva n'ubundi nawe namuva butagira ideni, sibyo? Ariko se iyo banki ntazi wenda mumenye namenye n'amakuru y'ingano y'amafaranga arimo, wagenda ukamusa nk'umwigiraho neza ukamuneka ukamukoramo amagambo two Ngwino makwereke. Sazi kuri no zuba Ukuntu yikanga. Yabonye ngo hejuru ariko. Ntuhagwe, ntujye hejuru. Inshuro ajya kungwa hejuru mu biki, ugwe hasi cyangwa ugwe ku ruhande. Urugero nakonje. Konje mu minsi y'imibyizi rega, iya weekend bayishyira mu minsi y'imibyizi kandi. Ubundi uko muba mushaka ko ngaho ugindira ikibazo cy'abagore, njyewe mu gihe ngushaka nerete mvuga utugambo twiza bicishe hirya no hino, wowe mu gihe unshaka uhita wumva ngo ni ukumbwira ijambo rimwe gusa ngo narabuze nereta nanjye. Sawa. Wese ujya unereta. Saba saba. Kuza utura hasi nk'insina. Nawe ugira abaturanyi bagukora ibintu nk'ibi. None abantu barakabya bacunga amasaha, dore izuba saa sita. None ndanikeneye bana yanjye. Abaturanyi baba bakaranze inyama buri munsi. Kugira ngo babikora banabishaka, bacunga inzara igeze habi. Noneho nizere ko ariko kamera yanjye bizanye. Umva izuba riranyishe. Kuki wowe wagiye kutuba muri chambrette? N'ubushobozi. Umva nkubaze, mfite amatsiko yo kumenya uriya musaza ni Tundi tw'impamvu twatinye kwicarana nuko dushobora kugira tuvuga ko twatatura ibintu byacu tugasanga nubwo tumenya amakuru yacu neza. Washobora kuza agahubuka agahita acana, wenda akagwa amahirwe bigahita anabigwa. Uriya ni injiji, nanjye nabuze aho bacana, uriya nanjye yaramenya kabisa. Nyama uriya we nta kintu kirimo kabisa. Sha rero mvumbwire, uranyanganya kamera yawe nayo nazanye kubera ko ubu mfite ikibazo. Iriya kamera iri mu cyumba cya Morgan, iyo avuye Nayibonye. yahita abimenya. Rero mbwira, rero ugomba kumfungurira nkajya kuyifatira, tujyane turoraga unsiga reka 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 si amahirwe uhora nayibonye. Wajya utekereza kabi. Mva nkubwira ahubwo ikintu nayo iri gutekereza. N'ubundi Morgan ntabwo azi ibintu bya kamera n'ibiki. Dirika urankanze, ngize ngo kirapfuye ese cyaguma aho ngaho. N'umugu ntiwemerewe gukoraho. Ubona kimeze nk'igisasu. Abana baradutegeyemo n'urusasu tuzima turi baratubona ruraturitse. Ni ukuri pe, mwokabyaranye mukore subscribe kuri iyi channel ubundi.